rwose ni igihamya kidasubirwaho cy'urukundo rufite ireme. Uko Imana yemeye kubahuza mwembi nta kabuza birimo umugisha. Imiryango yanyu n'inshuti baranyuzwe, muratsinze ku mugaragaro. Ariko ibi ni intangiriro y'ubuzima muzabwubakire kuri Yesu. Niwe Cyuzuzo Imana iguhaye, Ingabire y'igiciro, aza guhindukira umugisha, ibyishimo ndetse n'amahoro. Niwe Cyuzuzo Imana iguhaye, Ingabire y'igiciro, aza guhindukira umugisha, ibyishimo ndetse n'amahoro. Kandi ibi ni igishushanyo cy'ubukwe bw'ijuru, turi hafi kuzataha. Aho Yesu azaba ari umukwe turabageni, mbega ubukwe ndabutuye. Abamarayika bazaba badukikije bambaye imyambaro yera we. Mugeni nawe mukwe tuzatahane, ubwo bukwe butazashira. Ibyishimo ndetse n'amahoro. Niwe Cyuzuzo Imana iguhaye, Ingabire y'igiciro, aza guhindukira umugisha, ibyishimo ndetse n'amahoro. Ibyishimo ndetse n'amahoro. Niwe Cyuzuzo Imana iguhaye, Niwe Cyuzuzo Imana iguhaye, Ingabire y'igiciro, aza guhindukira umugisha, ibyishimo ndetse n'amahoro.